Niwibona yuko ufite ibimenyetso byerekana ko ufite agahinda gakabije, ibi bintu nibyo ukeneye kwitaho. Ikintu cya mbere, ikunde, wishyigikire. Menya neza yuko ubuzima ubayeho uyu munsi ntabwo ariko bizahora. Iminsi urimo irimo kukubabaza, iminsi urimo irimo gutuma wumva umubiri wawe wose, intekerezo zawe zose, umutima wawe wose uguwe nabi, menya ko atari ko bizahora. Rero ikunde, ikunde, wishyigikire kandi wikundwakaze. Kora ibintu bikuryoheye mu mutima wawe, shaka ibintu wakundaga gukora ube ari byo ushyira imbere muri kano kanya, kandi uko urushaho gutera intambwe ukabikoraho biragenda bigaruka buhoro buhoro. Ikintu cya kabiri, gendagenda ahakuzengurutse, gendagenda ahakuzengurutse, utembere, reba ibintu bikuzengurutse. Niba ari abantu, reba abantu wagenderera, wasura. Uko urushaho kuvugana n'abantu biratuma ibintu byo kwitekerezaho n'uburibwe bw'umutima bigenda bigabanuka. Nudashobora kuganira n'abantu, genda mu nzira, utembere, ugende uhura n'abantu, ubavugisha, ubasuhuza. Biratuma wongera wumva neza rwose, kumva uri umuntu rwose kandi uri umuntu ubayeho ugihumeka. Ibintu biragenda bikoreka gahoro gahoro. Birashoboka ko bitahita biba ako kanya, ariko uko urushaho kuzajya ubikora, uko utekereje kumva agahinda kaje, haguruka uva aho ngaho wari uri ugendagende. Ikintu cya gatatu, kora ikinyuranyo cy'ibintu bikuzamo mu mutima wawe bibi. Niwumva ijwi rikubwira gukora ibibi, kora ikinyuranyo cyabyo ukore ibyiza. Niwumva wumva ijwi rikubwira ngo rira, shaka ikintu gituma waseka. Rero kora ikinyuranyo cy'ibintu birimo kukuza mu mutima kandi bitari byiza. Ikintu cya kane, icara hasi wandike intego z'ubuzima, urebe ibintu wifuza kugeraho. Ese hirya y'aho gahinda ufite, mu gihe kakize urashaka kuba iki? Urashaka gukora iki? Andika intego z'ubuzima ushaka gukurikira, kandi nubyandika uraba urimo gutera intambwe kugira ngo izo ntego zawe uzikurikire. Gatanu, gira ibintu wugiramo buri munsi, rutine, imirimo wakora buri munsi, ibintu wakora buri munsi bikwibagiza ko ufite agahinda. Niba ari ibyo wandika, niba ari uturimo two mu rugo, niba ari ugufura, niba ari uguteka, mbese reba ibintu wakora buri munsi bibasha gutuma udatekereza. Akenshi umuntu atekereza ibijyanye n'ibyo yanyuzemo by'agahinda iyo yicaye yigunze ari wenyine.